Bakunzi bacu, ndabasuhuje, mbashimiye ko mudukurikira. Hari inshuti zacu zifuje ko najya mbagezaho n'amateka yaranze u Rwanda, by'umwihariko nkita ku birari by'insigamigani. Tugiye kuzabagezaho zimwe mu nsigamigani zakunzwe kandi zikoreshwa cyane mu Kinyarwanda cyacu cya buri munsi. Zimwe muri izo nsigamigani tuzarebera hamwe ni nk'izi zikurikira: akebo kajya iwa Mugarura, ak'umuntu ni uwa Nyagatuntu, amagambo ahariwe Nankana, amazimwe yashiriye igishike, arareba nk'uruhango zireba amasaka, arashaka ibya Macigata, arigiza nkana, arimo gishegesha ntavura, arishyura inka ya Nyankara, bakundana urumamo, bamugize karobwa, bamuhaye igiti cya waga, bamukenyeje rushorera, bamushyize igorora, bamutereye kwa Kajwiga, bateye rwaserera, agakurikiwe n'abagabo ntikabasiga, agenda nk'abagesera, ageze mu gahinga ka Yande, inzoga ni mu cyurabuhoro, nyiramaguru yirukiye nyirumugisha, nyiramaso yerekwa bike, rubanda ni abahanya, suka imbari badiha, si umugabo n'ibiti bibisi, siwe kampara, sinkiranira shyanda, ubumwe buranuka, umutima muhanano ntiwuzura igituza, n'itabiye burya ibishaka iyayo, nta nzoga ya nzonnyo, yaje nk'iy'agatera, amagambo ageze iwa Ndabaga, nta byera ngo de, nyakamwe ntavumba mu bakara, inzira yabaye nyabagendwa, kami ka muntu ni umutima we, karabazi kurye, kugwa mu matsa, ndatega zivamo, ni amaburakindi, ni ishyano rya Gashyantare, ntibigira shinge na rugero, ntugahe umwana ngo uranguze, impamba itazakugeza i Kigali uyirira ku Ruyenzi, induru yabaye impumamunwa, ingwize yishe ntango, inka ya Nkoronko igira inkomoko, hazakira soryo, ndetse n'izindi tutarondoye kuko ari nyinshi. Uyu munsi wa none tugiye kurebera hamwe imwe muri izo nsigamigani mwambajije muri benshi yitwa nta nzoga ya nzonnyo. Mbashimiye ko mudukurikira, iyi ni channel Murwanashyaka Siriyake, reka tuyivugeho. Uyu mugani bawucira ku muntu usuzuguritse, baca amaco yo kwirozanga icyo agamije kubaha. Nibwo bagira bati nimucyo twigendere burya nta nzoga ya nzonnyo. Wakomotse ku mugabo witwaga Nzonnyo ahagana mu mwaka w'1800. Nzonnyo uwo nguwo iwabo kavukire hari mu Biru mu Kinyaga i Cyangugu. Agabana ubutware bw'Ikinyaga cyose, rimwe rero aza gufata igihe kwa Gahindiro ku Kamonyi. Bigeze aho arasezera arataha. Ageze iwe mu Kinyaga aterera agati mu ryinyo, ntiyongera kwikoza ibwami, ntiyagaruka. Ndetse n'amakuru cyangwa amaturo yaturukaga mu Kinyaga arabura, abanyakinyaga ntibakomeza gutura ibwami nk'uko byahoze mbere. Bibaye bityo, abagabo b'Abiru batuye mu Kinyaga baboneraho umwanya wo kureguza Nzonnyo, bagira ngo anyagwe ndetse n'ibirimba atangwe apfe babone uko bigabanya ibye. Nuko inshuti za Nzonnyo zo mu Nduga zimutumaho zimumenyesha ko ari mu makuba, ko ari mu mazi abira, kuko yazinutswe ibwami atigeze ahagaruka, kandi n'amakuru yavaga mu Kinyaga akaba yarabuze. Nzonnyo akibita mu gutwi ahera ko akoresha Ikinyaga cyose, abaka inzoga zo kujyana ibwami. Amaze gutarisha no kwengesha afata inzira aza kuziteguriza. Ageze ku Kamonyi abonana na Gahindiro, akoma yombi ati nyagasani ndaje kandi ngufitiye amaturo n'amakoro. Gahindiro arishima, abwira abahungu bari kumwe ko bari butaramire ku nzoga za Nzonnyo. Ategeka n'abacanyi gucana umuriro mwinshi kambere. Ati uyu munsi turi burare inkera, kandi turi burare inkera tunywa inzoga za Nzonnyo. Byose biteganyirizwa imyanya kandi bishyirwa ku murongo. Naho Nzonnyo yateguje bisa n'amatakirangoyi, inzoga zikiri mu Kinyaga zitari zavayo. Inshuti ze ziramubaza ziti ko umaze kubwira ibwami ko ufite amakoro n'inzoga none birihe? Ati nasize mbwiye abanyakinyaga ko bazishaka bakazinkurikiza. Inshuti ze ziti yo wikoreye ishyano, ntawe ubwira ibwami icyo adafite. Nzonnyo arabizirikana aza gusanga ari koko, agira ubwoba asubira mu Kinyaga ijoro ryose. Ibwami rero ikibariro cy'igitaramo kigeze, inteko irakorana, baricara bategereza Nzonnyo n'inzoga ze, ariko baraheba. Amatarama arashira bihereza igicuku. Ijoro riviyi. Ijoro riviyirigiye, inkoko ya mbere ikubise ibaba, baba bamaze kurambirwa no kuziguruka inzoga za nzoni. Bajya inama yo gushenguruka. Biba bityo, abataha barataha, abararira barararira. Ishengero ryikubura rivuga ngo: "Nimucyo twitahire, nta nzoga ya nzonyo." Aho Nzonnyo abungukiye rero, inkwekwe bayivaho maze barakwenkwenuka koko. Baramuseka, buri wese asubira muri ya magambo ati: "Nta nzoga ya nzonnyo." Babihindura ibitwenge, bishiriraho. Ubwo kandi uwo mugani bahise bawukomeza, barawugundira, urafata ukwira muri rubanda, uhinduka imvugo yamamaye mu Rwanda kugeza na n'ubu. Ubu ngubu uwo batse inzoga wese ariko anasuzuguritse, iyo atindiganyije kuyizana, nibwo bagira bati: "Tumwihorere, n'ubundi nta nzoga ya nzonnyo, nimucyo twigendere." Kurindira inzoga ya nzonnyo ni ukwiyandarika cyangwa se kwandagara. Nshuti bakunzi bacu, iyi ni channel Murwanashyaka Siriyake. Tuzakomeza kubagezaho ibindi birari by'insigamigani. Iyo muzajya mwumva mukeneye ko twabagezaho kurusha izindi ibateye amatsiko, mubitwandikire muri comment, cyangwa azaba ariyo tuzajya tubanza.